Lillahi al-mutafarridu bil-uluhiyyati wal-jalala Wassalatu wassalamu ala man tafarrada bi khatami nubuwati wa mursalin Ishimeni kuzani yuwiteka Allahu subhanahu wa ta'ala Wewi hali kuwari imana rurema yonyine La ma'abuda ila siwa Na upeku karajiba uwe usirja uwe witeka Allahu subhanahu wa ta'ala Ali khaliku Wewari mjabino binibjose Arraziku Wewutanga mafunguro kubintu byose kubirimwa byose ndahamya kuri ukwe gusenga mukuru sirya uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nkana hamya kintu mwimana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aru musozi n'abahanuzi balagha risala yashohoje ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala bi ittiqan ku buryo bukwiye kandi bunoze agira inama abantu bose ku isi بقوا قالوا الله سبحانه وتعالى فكشف به الغمة إن يجي شوزن هو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم ذاتهم يجي وشوبوا جبار بريشو جي اتفاه هازموشو فنزل قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا فقطوا كوركوا حجز كرازا ikinyoma kivaho ubujiji buragenda abantu barahumuka barasobanukirwa byari ngombwa ko bigenda gutyo kubera ko ni kadri ya Mwenyezi Mungu ko iyo ukuri kuvugwa ariko kumvikana cyane kurusha ikinyoma bagaragu Allah subhanahu wa ta'ala ndabagina maranye niretse yo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala tureka ibyo tubujije dukora ibyo dutegetse Iyo niyo sinzi yabemera mana hano ku isi fi darai dunya wal akhirah. Niyo sinzi yabantu hano ku isi cyane cyane bafite imani bagiye guhamagarwa mu mvugo z'icyubahiro. Hano ku isi n'atwe ku munsi meruka. Allah ati ya ayyuhal ladhina amanu. Ye ngabantu mufite imani mwene Allah subhanahu wa ta'ala al ladhina yattasifuna bil imani faqat. Allah rahamagara abantu bafite imani bafite shahadatayn ariko bakora ibikorwa byiza kubera Allah subhanahu wa ta'ala biteganyiriza ejo hazaza umunsi umuntu aba yavuyemo mwuka yajyanwe hariya bamushingura ya ayuha alladhina amanu ye mwabene imani Allah subhanahu wa ta'ala nimutinye Allah subhanahu wa ta'ala walitanzur nafsun ma qaddamat lighad kandi buri roho yose buri muntu arebe buri muntu ku giti cye yisuzuma arebe ibyo amaze gukora byamufasha ejo hazaza waqala qatadu fi kalimatin ghadin hanyuma qatadu musemuzi wiye aya umusobanuzi wayo ze ku ijambo ngo ghadan ejo aratubwira ati mazala Allahu yuqarribuka sa'atan hatta samaha ghadan ngo Allah subhanahu wa ta'ala kwereka ko imeruka ya buri hafi uri hafi kuva mu mwuka ukajyanwa hariya kugeza ubwo abyise ejo ghadan buri muntu wese yisuzuma ibyo akora niba binoza neza ya ayuha nnas yemwe bantu abantu bose mutinye Allah subhanahu wa ta'ala mutinye umunsi umutingito w'icyo gihe w'uko umunsi uzarangwa n'ibintu bikaze cyane birimo kuba umuntu azaba atwite cyangwa ikintu cyose gitwite kiri mu nda kizavamo kubera agahinda cyangwa se kubera ibihano bizaba bitegereje bamwe ni umunsi uzaba ukaze cyane uwonsa wese cyose cyose kizajya ku ruhande abantu uzabona bameze nk'abasinze ariko ntabwo ari ugusinda kundi cyangwa se guta ubwenge kundi walakinna adhaballahi shadid nuko ibihano byo ku munsi kuri uwo munsi bizaba bikaze cyane biremereye cyane bizaba biremereye uruhu rw'umuntu biremereye kubyumva ubushyuhe ari bwinshi ariko mwe abanyacyubahiro yarababwiye ngo inna li'izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin mwebwe muri abanyacyubahiro ntabwo muzakangwa n'uwo munsi kubera ko muri abanyacyubahiro ya ayuha alladhina amanu yemwe abemeye imana icyubahiro cya Allah subhanahu wa ta'ala ni ikintu mw'imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam namwe abemeye imana mwahamagawe hano bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala
tugiye kuganira uburyo umuntu agomba gukora ikintu cyose kuri iyi si ariko agambiriye kukinoza no kugikora neza. Byaba bibabaje bitewe n'agahinda kuba umwisilamukazi yafata umwanya w'isaha yose akaza muri khutba akaza gukora akazi yakoraga hariya ariko agashyiramo ibintu bidasobanutse by'icuwo murimo. Ni nayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min jumlati ma nazala itiqanu l'amal, mu byo yamanuye yahishuriye yigishije abantu harimo kunoza umurimo, kunoza icyo ukora. Kandi Qur'ani ntacyo yasize mu byo agomba kutwigisha byose. Wama farratna fil kitabi min shay'in, Allah arakubwira ngo nta kintu na kimwe cyaducitse tudashyize muri Qur'ani kugeza igihe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akwigisha ko no kujya gutunganya umurambo ugomba kubinoza ukabikora neza. Iza kafana ahadukum akhahu falyuhsin kafana, iyo ni hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Niba ugiye gutunganya n'umurambo kuwoza, kuva kuwoza kugeza kubumba amaso kugeza kuwukarabya cyangwa se kuwambika, nabyo bikore neza ubinoze. Ubwo ni ukoza umurambo cyangwa kuwutunganya. Niba ucuruza bikore neza udashyiramo ibintu byo kubeshya amanyanga. Niba wubaka inzu za Allah subhanahu wa ta'ala noza umusigiti ubikore neza kugeza igihe intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mukunoze sala. Noneho yatubwiye ngo sallu kama ra'aytumuni usalli, mujye musali nk'uko mwambonye sala, mujye munoza isala yanyu nk'uko mwabonye mbikora, nk'uko mwabyigishijwe isala. Ubwo niba noneho koza umurambo bimeze gutyo ugomba kuwutunganya nk'itegeko, ma'amurun kubitegekwa. Isora bikaba ari uko, ubucuruzi bikaba ari uko, gufasha umuntu bikaba ari uko. Ugomba kumaximiza gukora iyo bwabaga byose bishoboka ugashyira imbaraga zawe zose. Niba ugiye no gufasha n'umuntu ufite ubushobozi bw'imuha igiceri cy'ijana, niba ufite ubushobozi muhe ibihumbi icumi cyangwa se binarenze. Tatutqinul amal, kubera iki? Kubera ko ibada min ibadatul qulub, ni ukubera ko ari ibada zo ku mitima kuri muntu ku giti cye nka ikhlas batuniya. Iyo tuvuze ikhlas ni ikintu cyose ukoze kubera gushimisha Allah subhanahu wa ta'ala ariko wikorera. Ikhlas ntabwo nayibona kuyifite. Atawakkul, kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada ntabasha kubona. Ni ibada zo ku mitima wowe na nyagasani wawe. Reka dufate urugero ruto cyane rukomeye cyane ko mu idini ya Isilamu kuko rwabaye rimwe mu buzima, aho Saad ibn Rabi yagiye gufasha mugenzi we Abdurrahman ibn Auf fa atqana husna, aramufasha ibi bifatika kuko byagiye mu mateka y'isi ndetse n'idini ya Isilamu. Nk'uko tubizi twese ni kiso tawira, ni ndende cyane, ariko muri make Abdurrahman ibn Auf n'abandi basoba bari bavuye i Maka ntacyo bafite kandi bari bifashije i Maka bakagera i Madina ntacyo bafite. Umwe mu basahaba yegereye Abdurrahman ibn Auf ashaka kumufasha kandi amufasha mu buryo bwiza cyane ku buryo nawe byakubera urugero. Yamubwiye amagambo akomeye cyane agira ati inali aktharu min al ansar malan, abantu batuye hano i Madina musanze hano ni njyewe bosi, ni njyewe ufite umutungo imali. Wasa uksimu mali baini wa bainaka shatoraini, hanyuma uwo mutungo wanjye si ngiye kuwukuratira ahubwo ngiye kuwugabanya 50%. Litabia watashtaria, kugira ngo utangire ubuzima ngiye gufasha utangire ubuzima, urangure ugurishe. Wa ina li zawjatan, wumve kisi ikomeye cyane. Iyo ugiye gufasha umugabo inoti y'ijana cyangwa se inoti ya 500 aba arimuze kwikoresha iki kandi ufite miliyoni? Ati ahubwo si ibyo gusa, mfite n'abagore babiri beza. Fanduru ajabahuma ilayka, wewe uri buze kwitoranyirizamo babiri, ndi buze kubazana hariya mo babiri beza witoranyirize, hanyuma nzamuha itaraka tuzamugushyingire. Ko ni ugufasha umuntu
fanduru aje nabo yamuhitiyemo nabagore wallahi bari bafite imani lillahi kubera Allah subhanahu wa ta'ala umwe muri bo yumvaga ari we watoranywa akajya kwakira akaba umugore wa Abdurrahman ibn Auf afiye ku mugabo we Sa'ad ibn Rabi' uko ni ugufasha ntabwo tukagira mu bucuruzi ntabwo tukagira mu kubaka inzu za Allah subhanahu wa ta'ala tukagira mu bindi Abdurrahman ibn Auf yamusomeye duwa igira iti nawe wayisomera umuntu wagufashije niyo byaba ari bitoya niyo cyaba ari igiceri cy'ijana aramubwira ati barakallahu fi malika wa ahlika adashyire baraka imigisha myinshi cyane mu byawe no mu bawe kubera ko hadha limathal lam wa lam yahduth lahu fi tarikh albashariya kubera ko uru rugero ntaho rwigeze ruba mu mateka y'ikiremwamuntu kuva Adamu nta handi nabyumva njyewe aho umugore yemera kuvuga ati ngiye kubera Allah subhanahu wa ta'ala umuntu uvuye imaka ntacyo afite ngiye kuba umugore we kubera Allah subhanahu wa ta'ala ngiye gufata kimwe cyangwa cy'umutungo wanjye nyiho umuntu atangira akore tijara business atangira ro agira ubuzima ni bangahe bane muri twebwe bazamuye abantu runaka bavuye mu bukene bwabo kandi ko bahari fasha umuntu tuti tino amani ngwino sari umaximize ngwino ufashe umuntu umaximize ukore iyo bwaba ukore ibishoboka byose nasara Allah subhanahu wa ta'ala alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-bayt at-tayyib al-mubarak an yajma'ana kadhalika fi darihi na'im innahu waliyyu dhalika wa al-qadiru alayhi dusare Allah subhanahu wa ta'ala we baduhurije muri iyi nzu ikomeye cyane utuzindi zose ko yazana duhuriza mu ijuru twarumvisha n'amagambo innahu waliyyu dhalika wa al-qadiru alayhi Allah abishoboye kandi umuntu ufite niya nziza insha Allah ta'ala umuntu uri musigiti n'ahandi cyangwa wumvise inyigisho ko Allah subhanahu wa ta'ala mugihe azishyize mu bikorwa agakora umurimo akawutunganya ko Allah yazaduza mu ijuru Allahumma amin itangeho urujyo niri icyo umaze gukora wowe uti ni bibiri n'ibitatu kuko twasomye aya aho Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ko buri muntu wese yisuzume mu byo amaze gukora no gutunganya mu mirimo ye niba bizamufasha ejo kuwa gatandatu kubera ko kadadi yatubwiye ko ejo ntawamenya wama tadri nafsun bi ayi ardi tamut ni ukubera ko buri roho buri muntu wese ntagaze aho azapfira n'ikizamuhitana ubu noneho wisuzume niba icyo umaze gukora kandi utunganya ese mu byo ucuruza biri gutera imbere ntabwo byatera imbere abadana aya irimuze kubivuga udatunganya ibyo ukora ni wajihi karim kubera uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah we yabanje kwitangaho urugero none mu byo yaremye ko yabitunganyije ko yabikoze neza ko nawe yakuremye ikaguha akaguha isura nziza kandi ukaba umuntu mwiza laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah twaremye umuntu mu ishusho nziza ahsan afdal khalaqa samawati wal arda bil haqqi wasawwarakum fa ahsana suwarakum yabanje kukubwira ko noneho Allah subhanahu wa ta'ala yaremye ikirere ibirere arema n'isi ariko arabitunganya ashyiraho imisozi ashyiraho ibiti biduha oxygen ashyiraho ibintu byiza ashyiraho amazi fa ahsan namwe noneho agiye kubarema abagira abantu beza batunganye bafite uburanga bwiza kandi busujudira Allah subhanahu wa ta'ala niba aratanze urugero ku giti cye wasafa nafsahu bitiqad fi khaliqis samawati wal ard wa anfusa iyo nkuru navuze haruguru yageze ku ntumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko hari umusahaba wemeye gutanga kimwe cya kabiri cy'umutungo we ndetse n'umugore yemeye kujya gushyingirwa kwa Abdurrahman ibn Auf ntabwo rasulu yabajije Sa'd ibn Rabi' ahubwo yabajije Abdurrahman ibn Auf yaramubajije ati ya Abdurrahman ibn Auf madha suqta laha ntabwo rasulu yatangajwe n'uwo mutungo kimwe cya kabiri ahubwo yatangajwe n'uwo mudamu mwiza ufite imana yihitiyemo intumwa iti uwo mugore wamugeneye iki uwo mugore wemeye kuva ku mugabo we kubera Allah subhanahu wa ta'ala kubera subhanahu wa ta'ala madha suqta laha wamugeneye iki aramusubiza ati suqtu laha miqdaran min adh-dhahab
namugeneye impano nziza ifite agaciro ka zahabu kubera ko yaje yemeye kuzahabwa itaraka na Saadu ibn Rabi akaba umugore wanjye kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kandi bikaba ari mu rwego rwo kumfasha. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaratubwiye muri hadithi nanone iti inna Allah ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Imana ikunda umugaragu wayo wakoze igikorwa cyiza akagikora mu buryo bushimishije cyane akagitunganya akakinoza ndetse na Allah subhanahu wa ta'ala abishimanja muhinde aya ahogira ati innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Baba andi bafite imani bemeye Allah subhanahu wa ta'ala ariko bagakwa n'ibikorwa byiza babitunganya abo ngabo bari muweza Allah subhanahu wa ta'ala bari mutsinda by'abantu beza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nago byagutangaza wisanzwe uri kumwe na Abdurrahman ibn Auf, nago byagutangaza wisanze uri kumwe na Saadu ibn Rabi n'abandi basoba batanze ibyo bafite lillahi kubera Allah subhanahu wa ta'ala wa min ajli din no kugira ngo idini ya Allah subhanahu wa ta'ala yo ibari hejuru y'ibintu byose. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Mwega mufite imani rero ya bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala izi aya izi hadithi zose nimwe zibwiye nitwe zibwira yuko tugiye kwikosora mu byo dukora tugiye gutunganya ibyo twakoraga tukabikora mu buryo bunoze kandi burushijeho kubera ko bifite ibihembo byinshi bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze kuri sabru no kwihangana kugira kwihangana ukamagisiza. Yari isanze umudamu arimo kurira cyane afite agahinda yapfushije umwana we ngo ukiri muto w'imyaka 350 arimo kubabara cyane mbese yabuze uko abigenza haza umuntu aramubwira ati wakwihanganye wa mubyeyi we. Uwo mubyeyi aramubwira ati nta kwihangana agenda ntacyo wambwiranye numva ntiyakira. Ariko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramusanga aramubwira ati innama sabru inda sadimati ula. Uramenye kwihangana biba kwikubitira ucyumva inkuru mbi nk'iyo yakababaga uhita wihangana limava. Kubera iki? Kubera ko wabikoze muri urwo rwego tusabu alayhi ni ukubera ko nabyo bihembo ukabona isawabu no kwihangana ukabona isawabu ibihembo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aya magambo akomeye cyane aya mateka dusomerwa bakomeye cyane ntabwo ugomba kuyafata gutyo gusa nk'ibisanzwe ugomba kuyafata nk'ibintu biremereye cyane kubera ko alikaisu mandana nafsahu wa amila lima abada almaut. Umunyabwenge muri twebwe muri mwese mwese muri abanyabwenge ni wa wundi ukora ibyo yiteganyije byiza akabitunganya bizamufasha ejo he mabada almaut nyuma y'uko apfa. Ese uri gutunganya ibyo ukora? Ese uri kwisuzuma igenzure kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala abaje kuduhindurira ibyiza birushijeho kugira ngo Allah subhanahu ibintu byose ukoze byitwa byose ukoze byitwe sadaqa kandi byitwe ari khayr. Umuntu yaragize ati ntacyo mfite cyo gutanga ndi umukene ntacyo mfite cyo gukora ngengo ntunganye ahubwo nta kintu nafite nta nicyo nanagira ariko Islam iga opportunite uburyo bwinshi cyane famtina awsharin sadaqa no kugambirira gukora ikibi ariko ugahita ufata umugambi wo kukireka ubutanze sadaqa. Abarongera kukwibutsa muri ayati nyinshi muri Qur'ani nyinshi zitandukanye aya zitandukanye wahsinu inna Allah yuhibbu almuhsinin wahsin kama ahsana Allah ilayka. Mujye mukora ineza mujye mutunganyiriza abantu mubabwire amagambo meza cyangwa mubakore ibikorwa byiza mubabitunganye kubera ko Allah akunda abantu nk'abo ngabo babagira neza kandi naguza ugira neza mujye mugira neza nk'uko Imana yakugiriye neza. Imana yakugiriye neza guha umutungo muke cyangwa mwisha kubera guhaye
Imana yakugira neza iguha amaso abiri hari abatayafite. Imana ikugira neza iguha amaguru abiri hari abatayafite. Ibyo byose ugomba kubanza gukora alhamdulillah, ugashimira Imana ku rurimi wa shukuru, ukanamushimira ukoresha ijambo shukuru mu bikorwa. Alhamdu ni ku rurimi, ashukuru ni mu bikorwa. Ni ukugira neza nk'uko Imana yakugira neza, niko ayikubwira. Kuko Abdurrahman ibn Auf yaguye asomeye Saad ibn Rabi, yaje kumufasha. Saad ibn Rabi imitungo yiriyongera kubera ko yamufasha kandi akabinoza. Na Abdurrahman ibn Auf araba yafashije kubera ko imitungo yariyongereye, ndetse na wa mudamu babanye neza. Ahsan wa afdal alwajh, mu buryo bwiza kandi bwiza butunganye, Allah yishimiye. Ingero ni nyinshi, ariko none intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, cyane cyane abantu batanga imitungo bagiye gukora hija, bagatanga amafaranga atari make mu by'ukuri, bagasiga imiryango yabo ibyumweru bibiri, ariko bagashobora kuba bavaho byaba ari ibyago. Kuko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, mu gihe utatunganyije igikorwa icyo ari cyo cyose cya ibada ndetse na hija irimo, yarakubwiye ngo waratakhudhu manasikakum, mukore hija neza muyitunganye nk'uko mwambonye mbikora. Ni ugutunganya igikorwa cyose muri rusange. Niba ugaye tasbih, icara hasi utuze, usingize Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niba ari ikintu ugiye gukora ugikorera umuntu, banza ugire ibyo bita batuniya al ikhlas, ugiye kubikora kugira ngo kanaka gushime cyangwa se bazakuvuga mu binyamakuru cyangwa mu bitangazamakuru. Oya, bikore ku buryo niyo wanamufasha kanaka atabimenya, ahubwo niyo wabikora nk'uriya mugabo twavuye mu sahaba, byo byaba ari amateka kuri twe nk'urugero twafatiraho, wafatiraho kugira ngo ibikorwa byawe byose bitunganye. Kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala hari igihe yaduhindurira ubuzima, ubukene bariya barimo bakaba bavamo, tukaba twava muri hali turimo tukajya muri afdal minhu, tukaba twagira ubuzima bwiza bundi mu idini, tukagira istiqama, ihdina siratal mustaqim. Iyo dua isoma inshuro 17 ku munsi mu bipindi bitanu. Ariko ubusaba Allah subhanahu wa ta'ala igushyira ku murongo ugororotse wa istiqama, maanaha adawamu fi ta'ati wal khayr, ni ukuguma mu nzira udateshwa ku murongo kandi mu byiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dua ikomeye cyane usoma inshuro nyinshi. Turifuza ko Allah subhanahu wa ta'ala duhindura ubuzima bukaba bwiza, ko turamushimira ko gushimira Allah subhanahu wa ta'ala kongerera. La in shakartum la azidannakum, nimuramuka mushimiye Allah subhanahu wa ta'ala azabongerera. Kubera ko Saad ibn Rabi yashimiye Allah mu bikorwa afana mu magambo gusa, Allah amukubira byinshi cyane kandi bitubutse bifite n'imbaraga nyinshi cyane, kubera ko idua yaje rivuga barakallahu fi malika wa ahlika. Kugira ngo rero dusoze khutba, inyigisho nk'izi zigomba kuvamo isomo nk'ibyo byo twabonye hejuru. Ariko dushingiye kuri iyi aya, ni uko hari icyo ugomba kubanza gukora mu gihe ibyo bitagenda neza. Limaza, ni ukubera iki la ataqaddam, ni ukubera iki ntatera imbere, ni ukubera iki ibintu bizamo ibintu bitameze neza. Reka tubyitumwa umwaku ntabwo ubaho. Hari ubwo umwisilamu yagombye kuvuga ngo amakuru yawe ngo ntabwo ari meza. La, uravuga ngo alhamdulillah, ushimira Allah subhanahu wa ta'ala kuko yushime mu byiza arakongera, kandi wagize n'ibindi bitari byiza uravuga ati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, byose twese turi kwa Allah subhanahu wa ta'ala twatutse kandi tuzasubira. Allah til dhalika bi anna Allah lam yaku mughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah samii'un 'aliim. Hari ibyo ugomba kubanza kwikosora muri hadithi twavuze, ko hari ibyo ugomba kubanza gukosora mu mibereho yawe, mu bucuruzi bwawe, mu mivugire yawe n'abandi, mu gufasha abandi. Ibyo byose ugomba kubindura, kuko Allah akubwira ngo ibyo ntabwo yahindura mu byo yabahaye bamwe muri mwebwe, cyangwa se mu byabagezeho, kereka babanje guhinduka bo ubwabo. Allah yumva buri kintu cyose, raqibun, kandi agenzura buri kimwe cyose. Dusabe Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aduhe inyigisho kandi tukumva kandi dushyira mu bikorwa. Nasalullaha an yaj'al mimman yastami'una liqawla fayattabi'una ahsana
أولئك الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب يدوى من القرآن هو الله سبحانه وتعالى تقول موسى الله سبحانه وتعالى أدوشي لهم من ربا بني بهم فيني جيشو بقى كورم إزواجر كامر مريزو أبون قابو نبابا يغوطي أكوري كو الله سبحانه وتعالى كان لبا فتن وغن جبو تيشيريز دو سرين هم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد نبا سبب وسبيت انزل كتجزو من بكمه كان تبصر تكسبك الله سبحانه وتعالى تزال من الجوتين الذين يجوا من يجوا تبروري اللهم امين اللهم اعز اسلام المسلمين اللهم اسلام المسلمين وذل الشرك والمشركين ربنا لنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفرنا وترحمنا لكننا من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.